ntarakizwa nari ndi umusitari ariko w'umupfu. Nari narapfuye mu buryo bwo mu mwuka ariko nari ndi mu buryo bw'umubiri. Ndi umusitari niyogoshesha nk'ibyo barara, inyogosho nk'iz'abarara, umwitabi impuriza, nkunda kurwana, mbega nakoraga ibintu by'urugomo ariko nkakunda kuba ndi hiti mu bintu byose. Hari ikintu abantu benshi bakunda kuba banziho nakunda kugira. Mwongeye kwirirwa neza abakunzi ba Come to Jesus TVC, twongeye kubasoza muherereye ku mpande zitandukanye z'isi. Uyu ni wa mwanya wacu, murabona dufite abatumirwa aha ngaha baraza kutwibwira, tubone n'umwanya uhagije wo kuganira nabo. Bafite byinshi byatuzaniye, turabasaba gukomeza kudukurikirana no gukora share, subscribe, like na comment kugira ngo dukomeze tubane muri gahunda zacu za buri munsi. Rero mbere yuko dutangira gahunda zacu na mbere yuko batwibwira, turanza tubasabe kugira ngo dusengere Imana kugira ngo tubane muri kino kiganiro. Ni karibu umwanya wo gusenga. Murakoze cyane Mana yacu, Mana neza, Mana ikomeye cyane. Turagushimye mwe Mana yacu nyir'ijuru n'isi, turagushimira kuko ubanye natwe iminsi yose itambutse. Turagushimira kuko waturindiye umuntu n'ubutware bwawe ndetse n'imbabazi zawe mwa Imana. Turakwinze kugira ngo rero utubabarire ibyaha byacu, utubabarire ibyo twagendemo byose bitagufite umumaro, ibyo byose wirengagize n'ukuri kugira ngo imbabazi zawe zongere kuba kuri twebwe. Reka utubabarire ibyaha n'ibicumuro twakoze, kandi amaraso ya Yesu Kristo wongeye kutwoza. Mana turakwinze kugira ngo rero ubane natwe mu ijambo ndetse na kino kiganiro utuyobore, kubera kuko ari we nzira, kandi byose turakwegeje kugira ngo ubane natwe. Urakoze kubanya natwe Yesu Kristo. Amen. Amen. Arakoze cyane. Agiye kutwibwira, yibwira abakunzi ba Come to Jesus mwese aho muri, kugira ngo mumenye ngo tugiye kuganira nande, tubone ko mu mwanya mu kiganiro cyacu. Turagira ngo tubasabe ngo mwibwire abantu badukurikiye. Mwanya no wanye kutwibwira. Murakoze cyane. Mbere ya byose Imana ibahereze umugisha. Amen. Imana ibahe umugisha. Uyu mwanya mwiza ndanezerewe nkuko mubisabye kubibwira. Amazina yanjye nitwa Manirafasha Protégène. Ndatekereza ko ari byo mwamusabye. Murakoze cyane. Mu buryo bwa Gikristo ndakeka ni umuntu ukijijwe, ndetse no muri gahunda turifitanye aha ngaha no mu kiganiro tugiye kugirana. Ahanini tugiye kuganira ku rugendo rwiwe rw'agakiza. Aratuganiriza kuva aho yavuye n'aho ageze ubu nyine. Ubwo ni urugendo rw'agakiza, ni ubuhamya bwo gukizwa kwawe. Rero ni nayo mpamvu muri uyu mwanya tudafata umwanya munini twebwe, kuko twabazanye nk'abatumirwa kugira ngo abantu bari aha bumve urugendo rwanyu rwo gukizwa. Ndetse turazi neza ko hari benshi bazakiriramo, ndetse bazaherwamo imbaraga zo kongera kumva ko hari icyo bakora, kandi hari n'aho bava bakagera n'ahandi. Rero ni muri uwo mwanya tugiye gutanga kubaha umwanya kugira ngo muganirire bano bakunzi bacu. Dufite abantu benshi bari impande zitandukanye, mubaganirire hejuru ubuhamya bw'urugendo rw'agakiza kanyu. Mwakijwe ryari, mwakijwe gute, niki umaze kubona mu gukizwa. Ni muri ubwo buryo. Rero umwanya ni uwanyu kugira ngo tuganire bano bakunzi bacu. Ni karibu cyane mukozi w'Imana. Murakoze cyane, namwe ndabashimiye. Ntabwo mwakumva uburyo nishimye kandi nezerewe kuba ndi muri uyu mwanya mwiza. Kuba dukurikiye, amazina yanjye nitwa Manirafasha Protégène nkuko nabibwiye, ariko ubuhamya ndatekereza kuko ni bwinshi, ni burebure, ariko ndagerageza mvuge muri samari, mucamake. Nakijijwe mwaka wa 2013 nibwo naje gukizwa. Ntarakizwa hari ibyo nakoraga bidahesheje Imana icyubahiro. Ni byinshi, ariko muri rusange nashimira Yesu wamfashe akanyegereza. Yesu angira icyizere, angira icyizere, yemera kuko nanjye mba umwana wayo. Kuko Bibiliya ijya ivuga ngo utabyawe ubwa kabiri
ntabwo azareba cyangwa se ntazaragwa ubwami bw'Imana. Uko niko umugaragu w'Imana wa mwigishwa wa Yesu bwihishwa witaga Korneliyo wari umusirikare niko yaje kuvuga. Urugendo rwo gukizwa kwanjye rero nababwiye ngo ndavuga mu ncamake, ntarakizwa, ntarakira agakiza ngo menye Yesu, nahoze nywa itabi. Namanje kunywa itabi nkiri umusore, nanyweye itabi cyane pe. Ariko ikintu ushimira Imana nuko Imana yaje kwirengagiza iminsi yo kujijwa kwanjye kose. Muranezerwa iminsi yose kubera kuko Imana yangiriye imbabazi. Icya kabiri, ntarakizwa, ntaramenya Yesu, nakundaga kurwana. Nagiraga kamere y'umujinya cyane pe. Umuntu wese yaramvugaga nkamukubita. Icya gatatu, ntarakizwa, nanywaga inzoga, nkanywa ngasinda. Ibyo byose byari intandaro cyangwa se wari umuzi wo gukoreshwa n'umwanzi wacu Satani. Ariko si ku bwanjye navuga, si ku bwanjye, ahubwo ni ku bwa Kristo, kubera kuko yangira icyizere, yemera kugira ngo nanjye ampindure uwo kwizerwa. Maje kwakira agakiza, hari byinshi byahindutse. Naretse itabi, ndeka kunywa inzoga, ndetse no kugira umujinya. Ibyo biragenda birashira kubera kuko nakunze kwibuka ziriya mbuto z'umwuka zanditse mu Bagalatiya Pawulo yavuze. Ikintu kimwe gikunda kundanga mu buzima busanzwe, iyo kamere y'umujinya ije cyangwa se nkumva ngiye guheranwa na Satani, ziriya mbuto z'umwuka za Pawulo yavuze, urubuto rwo kwihangana uruganza ya kamere indimo y'umujinya. Imana ishimwe cyane. Nkumva muri njyewe ndatuje ndetse nkanezerwa cyane. Maje kwakira agakiza, Imana yangiriye neza nkiri umusore, nkiri mutoya. Nibwo naje kugira amahirwe nza kubonana n'umukobwa w'inshuti yanjye. Reka mvuge ngo nibwo bwa mbere nari ntangiye gukundana. Yaje kunyakiriza ubutumwa bwa Yesu, ambwiriza ubutumwa. Sinari nzi Yesu, ariko mbasha kugenda ko bwije nuko bukeye ngenda mumenya. Akajya yifuza ko twasenga, anyigisha gusenga, ndabimenya. Ntangiye kujya nkomeza kwizera Kristo. Byari bigoye kumenya Kristo ndetse no kumukurikira, ariko kuko byari mu bushake bwiwe nemeye kuyoboka iyo nzira. Yohana 14 umurongo waho wa mbere hari ijambo rikomeye Yesu yavuze. Aravuga ngo Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, nta muntu n'umwe uzajya kwa Data atariwe umujyanye. Ni inzira ndende. Nemeye guhitamo iyo nzira rero yo gukurikira Yesu. Numva neza kuko mu mutima wanjye nduhutse. Nkomeje ubuhamya, maje kubatizwa, natangiye kumva muri njyewe ubuzima bugenda buhinduka. Hari umupasiteri wanjye wanyobораga mu itorero rya Batista, New Eglise Batista y'u Rwanda. Itorero rirazwi. Uwo mushumba wanjye ndamukunda cyane. Ntekereza ko nawe yambere fondation yo gukizwa, yitwa Rivera Pastor Ndayishimiye Dismas. Atuye hano mu kagari ka Mugera, umudugudu wa Rurama. Yatangiye kumbwiriza ubutumwa cyane, ndetse
ngira inyota yo kujya mubaza cyane hejuru y'igitabo byahishuwe, ndetse nkajya mubaza n'amakuru ya Pawulo agenda amusobanura neza. Bituma uko nigaga mu mashuri bituma ngendana Bibiliya ijambo ry'Imana muri zo ntege nkeya nari mfite ntarafata imbaraga cyane mu gakiza. Mubaza ibibazo byinshi akasobanurira, ariko icyo shimira Imana nuko byaje kurangira Yesu ngira icyizere, nkomeza kumva koko ndi kumwe na Kristo. Biba ngombwa koko anambatiza, nizera Yesu ambera umwami n'umukiza ubugingo bwanjye. Imana ishimwe cyane. Amen. Ubuhamya rero bwanjye ndatekereza kuko ndaza kubuvugamo mu bice bibiri nkuko nabibabwiye. Mbere yo gukizwa ho gato na nyuma yo gukizwa noneho uko ubuzima bwaje gukomeza. Maje kubatizwa Yesu yangira icyizere mu muririmbyi. Maje kuba umuririmbyi angira n'icyizere mba dirija wa korali. Kuva 2015 nakomeje kuba dirija wa korali yo ku mudugudu, nkomeza kuba dirija wa korali ya paruwasi kugezaho isengero zifungiwe. Nakomeje kuba dirija uyo korali yitwa Bright Choir. Kandi Yesu angira n'icyizere mba n'umuvugabutumwa mu kanisa. Amen. Icyo shimira Imana cyane, igihe cyose nkiriho nyihumeka umwuka w'abazima, nuko Yesu yangira icyizere nyiri umusore, nyiri umwana mutoya. Donc nari mfite ibishuko byinshi bikomeye kandi byinshi byanzaga no mu maso nkabibona, ariko aramfata. Yesu aramfata, arankomeza, imbabazi ziwe zinyomaho uko bwije niko bukeye. Iyo ngeze aho ngaho numva emotion zije, ariko muraza kwihangana. Nta kibazo rwose. Yesu iyo mvuze imirimo n'ibitangaza yankoreye, kubona nkiri umusore nanjye ubwanjye nza kwisanga mu ishuri rya theology ryigisha Bibiliya. Hari umupasiteri umwe nibuka yitwa Rivera Pasiteri Kiruhura Eric, ni inshuti yanjye cyane, yaramfashe anjyana muri iryo shuri ya theology ryitwa BTCP, Bible Training Center for Pastors. Ndijyamo ndiga rwose, yandeze neza mu buryo bwo mu mwuka. Ndamushimira cyane aho ari hose, Imana yo mu ijuru imuhereze umugisha. Amen. Niga ishuri, ntangira n'uburyo bwo kwiga uburyo niga isomo bita homiletique ritegura umuvugabutumwa wo kwigisha ubutumwa. Ntangira no kubwiriza ubutumwa mu ikanisa. Ndetse n'igihe bibaye ngombwa pasiteri akajyamo recommandation yo kujya kuvuga ubutumwa mu yindi midugudu. Urumva ni imirimo n'ibitangaza Yesu yankoreye. Namushima cyane rero. Namushima cyane rwose kuko yankoreye ibikomeye. Munyemerere mvuge noneho hakurya noneho yo kwakira agakiza noneho neza, uko ubuzima bwakomeje kugenda. Urumva nari maje gutora agatege mu buryo bw'imyubakire y'uburyo bwo mu mwuka. Ntabwo ndi buvuge hakurya y'uburyo bw'umubiri, ariko hakurya y'uburyo bwo gukizwa maze gukomera, ndaza no kuvuga message abasore, abakobwa, cyane cyane ari benshi nagiye mbona bikitegereza kuri njyewe. Inshuti yanjye bita Bienvenue nawe ni inshuti yanjye cyane.
namubonyemo imbuto nyinshi bituma nawe mwigiraho byinshi. Ndabwira cyangwa se ndaha message urubyiruko, bagenzi banjye, abasore, abakobwa, ariko cyane cyane nimba hari abasore n'abakobwa banyumva cyangwa se wenda bazambona, bazumva message yanjye, bari muri korali yitwa Come to Jesus. Come to Jesus ndayisuje cyane. Nababonyemo imbuto nyinshi kandi aho bari hose nabasuje n'ukuri. Amen. Imana yo mu ijuru bahereza umugisha. Message mbaha rero, message mbaha ni ibintu bibiri. Icya mbere ni ukwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo ubwabo, kubera kuko uwizeye Kristo ntagire ikintu ntagire ikintu na kimwe avangamo. Mu buryo bwo mu mwuka arakomera, mu buryo bw'umubiri arakomera. Iyo wizeye Kristo, Satani azana ibisa n'amabombe akomeye y'ibishuko byo kujya mu ngeso mbi zo kunywa inzoga, itabi ndetse n'uburaya. Yesu ni mwiza. Nyamara kwizera ndetse no kumenya Kristo, ikintu cyitwa irari ry'umubiri cyaragiye. Kandi ni ukuri, ubu ni ubuhamya ntanga, kuko narinze fata icyemezo, nubwo ntabigeraho, narinze fata icyemezo cyo gushaka uwo tuzabana ubuziraherezo ubuzima bwose. Ntaratekereza kuryamana n'umukobwa tutasezeranye. Twumve neza kuko itorero rikwiriye kutuba hafi. Iyi ni message mpereza urubyiruko. Mwizere Kristo, mwere kwivanga mu bishuko. Satani arimo gusuka ndetse no kumena, kunyanyagiza. Ari imvugo ivuga ngo ni amawuwa, ibisa n'ibiryohereye muri iyi si. Satani arimo gusuka ibisa n'ibiryohereye muri iyi si, ariko reka mbabwire, Pawulo aravuze ngo byose ibyo tubona muri iyi si byose turabyemerewe, ariko ibitugira akamaro ntabwo ari byose. Bene data, turabyemereye byose, ariko ibitugira akamaro ntabwo ari byose. Sinabyishe. Rero ndatekereza kuko wenda nahinira aha ngaha, ariko reka mvuge gatoya inyuma y'ubuzima mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri. Ntangeho wenda conclusion y'uburyo byaje kurangira. Yesu akomeza kumfata, afatisha imbaraga ndetse n'imbabazi zayo. Nakomeje gukora Imana, nkomeza kuyigumaho, nkomeza kuyinambaho, nkomeza kuyivugira, ndetse abenshi bafataga ukundi. Abapagani bo bavuga kuko ndi umusore w'imbwa, kubera kuko nakurikiye Yesu, ariko ntekereza kuko ari ibishuko bya Satani byashaka kugira ngo mve kuri Kristo Yesu. Abenshi bavuga kuko kwirwa ndimo kuririmba, ndimo gusirimba, ndimo kuvuga ijambo ry'Imana nkiri umusore, abenshi babonaga kuko ndimo gukora ubusa. Ariko nshuti bene data, njyewe nabonye inyungu. Nawe urimo kunyumva aka kanya, kurikira Yesu gusa, izindi nyungu zikurikiyeho uzazibona ni nziza cyane. Abari muri Kristo Yesu, niko Pawulo yavuze ku bice Abaroma ibice 8 umurongo wa mbere. Abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho. Kandi icya kabiri, uri muri Kristo Yesu yumva guwe neza, yumva afite amahoro,
yumva afite byose. Kuko Zaburi ya mbere hari ikintu ijya inyigisha, ijya ivuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ngo niyicarane n'abakobanyi, ahubwo ngo amategeko y'Uwiteka ngo niyo yishimira ku manywa na nijoro. Rero umuntu ucumbikiye Kristo Yesu muri we aba yumva atekanye, afite amahoro, kandi aba yumva atohagiye, kubera ko Yesu niwe fumbire. Nakunze kwigisha ngo Yesu Kristo niwe NPK, niwe ire, niwe ubasha kudufumbiza tukabasha kugrowinga mu buryo bwo mu mwuka. Ndatekereza kuko kwizera Yesu Kristo hari aho byamvanye, hari naho byanshize. Kuko ndibuka umunsi umwe natekereje gushinga cyangwa se kubaka urugo. Byari bikomeye kuri njyewe, mbabwiza ukuri, byari bikomeye. Ukurikije muri famiye aho mvuka byari bikomeye, ukurikije uburyo bwo kwiyubaka muri development byari bikomeye. Ariko Yesu Kristo wenyine, unyumve ino conclusion, Yesu Kristo wenyine yambaye hafi. Nta mafaranga nari mfite, nta mafaranga nari mfite pe, habe namba. Ariko Imana yonyine yari ifiteho umugambi. Mbona fiancé wanjye yitwa Mushimiyimana Josiane, abazashobozwa baza kunsura. Nawe nagutumiye bienvenue, nubwo utari waza ariko uzaza. N'aba Jospe bazaza, n'aba papa extra nabo bazasure. Imana mwijiro bahereza umugisha. Byari bigoranye kubona amafaranga y'ubukwe, ariko nasenze Imana, ayindi nizeye, nakurikiye amafaranga ndayabona, basha kubona amafaranga yo gukoresha ubukwe. Ndetse Imana yohereza n'abantu benshi, abantu benshi baraza barashyigikira. Ari na mpamvu nashimira Pasteur Kiruhura Eric, ashimira Rivera Pasteur Ruguma, ashimira na Pasteur Ndayishimiye Dismas, ndashimira cyane SP. Mu by'ukuri ndashimira abanyamurenge bambaye hafi. Sinabura kutavuga iki kintu ndimo gusoza. Abanyamurenge bambaye hafi, ndabashimira cyane. Abanyamurenge bo kuri no zone yacu ya Mugera, ndabashimira cyane pe. Imana yo mwijuru ibahereza umugisha. Amen. Hari umugabo witwa Manigabe Papa Kirenga, ahari hose Imana yo mwijuru muhereza umugisha. N'umugabo witwa Nelson, Imana yo mwijuru imuhereza umugisha. Ni benshi nashimira, ariko bambaye hafi, babasha kushyigikira mu bukwe. Nsoza rero navuga ngo kwizera Yesu Kristo bifite inyungu nyinshi. Ndifuza kubaha ijambo ry'Imana, urubyiruko cyangwa se n'abandi bantu bose, kuko Yesu agira neza. Wamwizeye naho atagukura, wamwizeye naho atakugeza. Ndifuza kuko nabahereza ijambo dusoma muri Yakobo, igitabo cyangwa se urwandiko rwanditswe na Yakobo, ibice 4 ku murongo waho wa 8. Iri jambo rikunda kumfasha cyane, kuko rigaragaza uburyo umuntu iyo yegereye Imana nayo ibasha kumwegera. Dusome ijambo ry'Imana, Yakobo ibice 4 ku murongo waho wa 8. Dusome mu izina rya Yesu. Mwegera Imana nayo izabegera. Amen. Yemwe abanyabyaha nimukarabe, namwe ab'imitima ibiri nimwiyeze imitima, mubabare muboroge, murire ibitwenge byanyu bihinduke kuboroga, ibyishimo bihinduke agahinda. Mwicishe bugufi imbere y'Umwami Imana, kuko aribwo izabashyira hejuru. Mwakira neza ijambo ry'Imana. Amen. Icyo iri jambo ryigisha, nitwegera Imana
nayo izatwegera. Ariko kandi kuyegera dukwiye kwegera dufite intego, ntabwo ari gupfa kwegera gusa kugira ngo ibone kuko nayegereye. Oya, manza ukweture kwa kundi kwa Mose ajya kwegera igihuru, Imana iramubwiye ngo manza ukweture mbere yo kunyegera, manza ukureho. Reka tubanze twiyambure ibituremereye, twiyambure Satani, kuko nitwiyambure Satani nawe azagenda. Ariko nitwambara Kristo, nitwegera Kristo, ni ukuvuga ngo nitwegera Kristo nawe azatwegera kandi adufate adukomeze. Kuko nanjye naregereye Kristo aramfata, mbasha kumukurikira. Ari kumwe ariko abenshi banzi bakunze kumwita afite izina aka nickname, agasirino bita Jama. Abantu benshi bakunda kunyita Jama, ariko amazina nyakuri y'ababyeyi nitwa Manirafasha Protégène. Rero ndabashimiye cyane kuko mwanumiye kugira ngo mbashe kuvuga ubutumwa aho Yesu yamvanye naho yangejeje. Ubu ndi muri Kristo Yesu ndishimye, kandi intego mfite, target ifite niyo kuzakurikira Kristo kugeza ubuzima bwanjye bwose nkiri muri ubu buzima. Hari icyo nibagiwe. Icyo nibagiye kubabwira nuko dufite igihe gitoya cyo kuba muri iyi si. Si ukubatera ubwoba. Urwandiko rw'Abaheburayo, Abaheburayo ibice 10 ku murongo waho wa 37, umva uko havuga. Haravuga ngo haracyasigaye igihe gito cyane, haracyasigaye igihe kigufi cyane, uzaza nazatinda. Ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Ariko umutima we ngo nusubira inyuma, ni ukuvuga ngo Imana nayo ntizamuba hafi. Dufite rero igihe gitoya cyo kuba muri iyi si, ariko utekereze ngo nyuma yo kuva kuri iyi si ngiye hehe? Ese ni hehe ngiye? Umupagane akwiye guhinduka akamenya Kristo, nubwo yava muri iyi si muri ubuzima, akamenya ngo ndagiye, ariko se ngiye hehe? Ni byinshi ndanezerewe kubera kuko mbashije kuvuga ubuhamya bw'ibyo Yesu yangiriye. Ndabashimira kuko mbashije kuvuga aho Yesu yankuye. Byari bikomeye, byari bigoye, ariko Yesu aravuze ngo bidashobokera abana b'abantu. Ibi bidashobokera abana b'abantu, Yesu wenyine niwe ubasha kubishobora. Abantu benshi bararangaye, bitaye ku bibanezeza, ariko navuga ngo bagarukira aho ngaho. Imana mu ijuru ibahe umugisha, ubuntu bw'Imana bubane namwe none iteka ryose. Amen. Murakoze cyane. Reka tubazeho utubazo dukeya ngo dusoze. Ikibazo twa twagize, batubwiye ko bakunda kwita akazina ngo ni Jama. Sinzi wenda inkomoko yako, ngo twumve inkomoko yako ku bantu basanzwe bakazi, n'abandi kugira ngo tumenye ako kazina. Urumva niko abantu bakuziho. Inkomoko yako kazina ngo ni Jama. Ikibazo cya kabiri, watubwiye ko waje gukora ubukwe ubona abantu benshi. Please, reka maze nsubize icyo ngicyo, abaza byinshi nkaza kwibagirwa. Iryo zina bita Jama, ni ukuvuga ngo kera ntarakizwa nari ndi umusitari, ariko w'umupfu. Nari narapfuye mu buryo bwo mu mwuka, ariko nari ndiho mu buryo bw'umubiri. Mu buryo bwo mu mwuka urumva nari ndiho ntariho, kuko nari nkiri umupagani. Nari ndi umusitari, niyogoshesha nk'ibyo barara, inyogosho nk'iz'abarara, umwitabi impuriza, nkunda kurwana, mbega nakoraga ibintu by'urugomo, ariko nkakunda kuba ndi hiti mu bintu byose. Hari ikintu abantu benshi bakunda kuba banziho, nakunda gutera pocket. Ku ishuri niga primaire nakunda gutera pocket, nkaregeza, nkakunda gushyiramo amafresheri,
mbega izina jama ryakomotse ku bubi nagiraga, ariko ku mateka mabi nkiri umupagani. Urumva hari uburyo ubaho abantu bakagukunda, byanga bikunda nakoraga bibi, nanywaga itabi nk'inzoga, abantu bagakunda kunyita jama, ariko biraho ngaho. urumva byakomotse kuri kwa kuntu washaka ko isi kubona neza, ariko mu isi nifuza ko isi imbona neza, ifatira urugero na bagenzi banjye bakafatira urugero, ariko siko byarangiye Yesu angira icyizere. Murakoze cyane. Ikibazo cya kabiri, watubwiye ko wakoze ubukwe kandi nta kintu wari ufite, ndetse ubukwe bwawe bugira abantu benshi cyane. Turagira ngo tubaze, kuko abantu benshi bazi ko gukizwa nyine kubera ko tubwira abantu ngo Yesu akugira neza, ariko nyine ntuberurire igitangaza Yesu yakoze ngo aricyo bashingira, ko abantu bakeneye kumva ikintu cyabaye, ubabwire ngo ikintu cyarabaye. Turagira ngo tubaze, se ubwo bukwe kugira ngo ubone abo bantu byatewe nuko gusa ari ukundi kuntu warubayeho hanze, cyangwa no kubera byavuye mu gukizwa nyine gukonekita n'abantu? Sinzi niba ari uruhare rwagize gukizwa kwawe kwagize kugira ngo abo bantu babone bangana gutyo. Usobanurira abantu badukurikiye. Murakoze cyane. Kugira ngo nkoreshe ubukwe abantu benshi bashyigikire, ndetse bakora no ku butunzi bwabo, bama no ku mafaranga. Ikintu cya promota yabayeho ni ukumenya Kristo. Iryo ni ipfundo, cyangwa se reka mvuge ngo iyo ni fondasiyo, ni impamvu. Reka mvuge ngo ni fondasiyo, ni impamvu kumenya Kristo. Niyo mpamvu yatumye abantu benshi bampromota kugira ngo mbone amafaranga yo gukoresha ubukwe. Kubera kuko abantu benshi bakunze kumbona mbwiriza ubutumwa mu makanisa. Abenshi tugahura nambaye kositimu, abenshi bakabariza amakuru yanjye, ese nkora iki niki. Ubundi abantu benshi nyimara gukizwa nkomeza avantage yo gukora Imana, nakunze kwiyambarira kositimu. Yesu akanya neza nkambara kositime, nkambara karuvati, rimwe na rimwe bakambwira ngo ese wowe uri umugabo, uri umusore, uri umwana, uri iki? Nkabwira ngo icyo nicyo cyose, icyo nzi cyo nuko nakurikiye Yesu kandi sineze kuzamuvaho. Abo ni abasore n'abakobwa bakundaga kubimbwira. Ipfundo ryari kumenya Kristo no kuririmba, mbega kwari kwamamaza imirimo n'ibitangaza Yesu yankoreye aho navuye. Bituma rero abantu nkomeza kubaka ubuhamya bwiza bw'aho Yesu yamvanye. Abenshi bangira icyizere. Hari umugabo witwa Papa Excella, n'uyu munsi dukunda kubana mu buzima busanzwe bwo kumakazi, ariko abenshi ipfundo ikintu bankurikiraho ni ubuhamya bwiza, icyizere, ubunyangamugayo. Hari n'abakire tubana hano muri Mugera b'abacuruzi, harimo babica mu maka, ba Juma, ba Marafiki, abo bose ba Emile. Ubuhamya bwiza nubatse nkesha Kristo nuko tubana neza, kuko Pawulo avuze ngo byaba byiza nuko mwabana n'abantu bose amahoro. Ndatekereza kuko impamvu yari yo ngiyo ni ukumenya Kristo. Kuko iyo naza kumenya Kristo ahubwo manarishingiye, manarishingiye kubera kuko sinari kubona motive y'uburyo abantu bamotiva kugira ngo mbashe kubona ubwo bushobozi. Ibanze byari kwizera Kristo, byari kumenya Kristo, kuko nibyo nakoraga byose nabonaga bizamo umuyoboro wo kuba umugisha. Ibyo nakoraga byose najya kubona nkabona birimo umugisha, kuko ikintu cyamuje n'abantu cyane cyane, navuze ko icya mbere ari ukumenya Imana, ariko icya kabiri hari akazi nkora mu buryo bw'umubiri, nkora akazi k'ikinyonzi. Ninisije y'ubuhamya uburyo naje gukora ikinyonzi, nkagura ikibanza
si ibyo guhisha, kandi binyuze mu kunyonga. Ngura ikibanza, ndubaka, nkoresha ubukwe, ariko ibyo byose moteri yari iyo kwizera Kristo, kuko nanjye ubwanjye sinzi uburyo byazaga, kuko abantu bakunda kuma akazi, n'uyu munsi bakunda kuma akazi, nkabasha kubona amafaranga, nkajya mu matsinda nkizigama, ibyo byose nkabasha kubigeraho kubera ubuhamya bwiza ndetse no kuba ndi inyangamugayo mu bantu bose. Ibyo byose ndabishimira Imana kuko ari ibigwi byiza nabasha kurata Yesu. Murakoze cyane. Sawa, urakoze. Turagira ngo tubabwire abakunzi ba Come to Jesus mwese aho muri. Urumva kera atarakizwa hari ingeso yagiraga, kandi murabizi ko iyo umuntu ari umusinzi afite zirangeso nkuko yabitubwiraga, nuba ugaragara nk'umuntu utari umwizerwa imbere y'abantu. Ariko urumva akimara gukizwa hari ibyahindutse, hari imico yatakaje, kandi gutakaza ya mico mibi abantu batinya byamuheshe kwakira imico itandukanye n'iyo yagiraga, imuhesha kugirirwa icyizere n'abantu, n'ako kazi atangira kukabona. Biragoye nyine guha umuntu ibintu byawe, urumva akazi akora habamo kumuha ibintu akabijyana akabidepoza aho bigomba kuba. Rero kugira ngo umuntu uzi wibandi ngo umuhe ibintu byawe biragoye, ariko urumva kubera gukizwa hari icyizere yemye mu bantu, hari indi shusho abantu bamubonyemo, noneho bitangira bituma bamurira icyizere cyo kubasha kumuha akazi ndetse no kumwizera, kumuha ibintu byabo bazi ko bigomba kugenda neza. Rero ku muntu wese utarakizwa, ubu ni ubuhamya bwiza, ni umwanya mwiza, ni ahantu heza ukumva ibi bintu tuganiriye ahangaha, kumva ubuhamya bwa mwene data, ni uburyo bwiza ubonye kugira ngo nawe utekereze, kuko gutakaza imico mibi biguhesha kwakira imyiza, wamara kwakira imyiza ukagirirwa icyizere no mu bantu, yewe no muri ubuzima busanzwe bukubakika, ibintu bikakomeza bikagenda neza. Rero turagira ngo tugusabe wowe utarakizwa, iki ni igihe cyawe, uyu ni umwanya wawe, iyi ni isaha yawe. Rero reka dushimire umutumirwa wacu, arakoze cyane ku buhamya duhaye, kandi tuzamubwira rwose umukozi w'Imana yavuye kure, afite byinshi agomba kuvuga, rero tuzamugarura. Rero reka tugushimire, abantu ya subscribe ku mavideo yacu, turabasaba dukomeze mudushigikire kugira ngo dukomeze tubagezeho ibyiza, kandi kubana namwe n'umugisha ukomeye. Mugira amahoro y'Imana, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane.